and Life with GD and Coach Grant, ECBO Radio 98.7. Ni mirongo icyenda n'umunani bice birindwi Sibo FM kiganiro Love and Life mugezweho nanjye D4D ni buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse no kuwa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine. Ni kiganiro rero kibanda cyane cyane ku rubyiruko, imibereho y'urubyiruko. Ese ni gute twabaho ubuzima bufite intego, bufite aho butangirira, aho bugera ndetse naho bwerekeza? Ni kiganiro kandi kigaruka ku bakundana ndetse n'abashakanye. Ni kiganiro tuganira kuri topics zitandukanye, aho tuvuga cyane cyane ku rukundo ndetse n'ubuzima. Nkuko ikiganiro cyitwa Love and Life, ni kugira ngo tumenye ngo urukundo ruhurira he n'ubuzima, cyangwa se ubuzima buhurira he n'urukundo. Ni ikiganiro rero cyaje kugira ngo tujyemo inama cyangwa se twumve inama zadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho tuganira n'abantu batandukanye, tugira abatumirwa batandukanye, inzobere mu bintu bitandukanye. Ni ikiganiro ushobora kunyungukiramo ubumenyi butandukanye, kandi ni ikiganiro ushobora gutekerezaho cyangwa se ukumvamo ikintu cyagufasha, yaba aho ugeze mu buzima, yaba aho ushaka kugera, ndetse waba waratsitaye mu buzima ukamenya ukuntu ubyuka ndetse naho werekeza mu buzima. Rero ni ikiganiro mumaze kumenyera, nizera neza ku mpande zose z'igihugu muri kugikurikira. Mbonereho no gusuhuza abanyarwanda muri mu mpande zose z'igihugu, amajyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba, iburasirazuba ndetse no mujyi wa Kigali, nabo mu ntara ya gatandatu ariyo diaspora. Turabasuhuje mudukurikiye kuri app. Rero uyu munsi nk'ibisanzwe buri wa gatandatu tugira abatumirwa batandukanye, tukaganira ku bintu bitandukanye, tukaganira kuri background yabo cyangwa se aho baturuka, aho bageze ndetse n'ubuzima babayeho, kugira ngo twumve ibitekerezo bafite ndetse tunarebe nicyo twabigiraho. Ni kiganiro tugiye kubana rero mu gihe kingana n'isaha n'iminota 20 tugiye kubana tuganira ku bintu bitandukanye. Turakira abatumirwa tuganire, tubabaze aho icyo bagezeho mu buzima ndetse nicyo bari gukora kugira ngo ubuzima bwabo bw'ejo bugende neza, naho babarizwa nicyo baba baragezeho mu buzima. Ni kiganiro rero mugiye kubana nanjye D4D. Uyu munsi Coach Grant ntiyabashije kuboneka kubera impamvu z'uburwayi, ariko kandi mbonereho gusuhuza umuryango wanjye D4Me, nsuhuze Tiana ndetse na Nikita aho bari. Nizera neza ko badukurikiye, ariko nanone nsuhuza n'abanyarwanda bose badukurikiye, yaba abari n'abategarugori ndetse abagabo, mwese ndabasuhuje muri aka kanya tugiye kubana mu kiganiro. Rimite nakira abantu turi kumwe muri studio kugira ngo tuganire ndetse ku buzima bw'abajene uko bimeze ndetse n'icyo bateganya mu buzima bwa buri munsi. Mereye kuri ruhande rumwe mfite abantu babiri muri studio bakaze bamaze kugira icyo bakora mu buzima bwabo. Reka mbakire mereye kuwo bita Cardinal. Umeze ute? Na mahoro na gakiza. Umeze neza? Ndashima Imana pe. Uragaragara nk'umuntu kabisa bana, umeze neza na ka weekend kameze neza. Ya iteka ryose mameze neza, nta kintu Imana itakoze. Nta kintu Imana itakoze. Nawe umeze neza? Nanjye mbameze neza nk'ibisanzwe mbafunzemo. Hanyuma ku rundi ruhande dufite undi mugabo, nimba ari mugabo, nimba ari igikwerere, nimba ari umusore, nimba ari Rumi. Umeze neza? Yes, umeze neza. Maybe ndishimye kuza muri iki kiganiro. Yego. Mwakoze cyane kabisa. Meze neza of course ko ndi kumwe namwe. Ya Rumi ni umuntu ki mu buzima busanzwe? Rumi akunda iki? Rumi mbese tubwireho gatoya ngo Rumi kugira ngo abantu dukurikiye buriya bahita bamenya ngo uyu muntu uvuze ebantu arakaze. Rumi ni umujene of course ukeneye ikiganiro nk'iki cyawe. Kiganiro kiganira ku buzima. Ku buzima. Mm. Ku bintu biri natirere biba mu buzima busanzwe. Mm. Ibyo abantu bacamo. Mm. Uko abantu ba aho bavuye naho bageze. Yeah. Mu buzima busanzwe ndi umunyarwenya. Yego. Ariko umunyarwenya ukurikirana ikiganiro n'umundi mukora. Yego. Nkumva nanjye mfite ibyo navugamo, nkumva mbese nkaryoherwa nacyo. Yeah. Yego. Rumi ni uwo muntu. Okay, mwamwumvishe rero Rumi ni umunyarwenya. Nimba mujya kureba Jen's Comedy na kuntu Rumi mwaba mutaramubonye, ni umuntu kabisa ubumeze neza, yashobora kugusetsa ebana, ariko no mu buzima busanzwe ntabwo abaho ibintu bisekeje, ashobora kugusetsa ariko mu buzima busanzwe ni umuntu ufite ahageze naho agana, ndetse ni umuntu ushobora kuba afite ibitekerezo byinshi bishobora kubaka sosiyete ndetse bishobora kubaka abajene bagenzi be ndetse n'abajene muri rusange. Mwamwumvishe rero aracyari na celebateri, ushobora gusanga uri kumva radio nawe wari warabuze umuntu wawe kumbe yibereye mu kiganiro Love and Life. Cardinal, oui. Wowe ngo bimeze bite, background yawe bite? Background yanjye ni background yuzuyemo ubwitonzi bwinshi, kuva navuka kugeza aho ngeze, imigisha y'Imana inyomaho
Yeah, ndakeka karuko nabivuga. Nukuvuga ngo umuntu bita cardinal nawe ni umuntu kabisa imigisha ni ibintu bye ni ibintu akora ni ibintu abamo umunsi ku munsi umugisha bimeze nk'amazi akaraba mu gitondo saa sita na nimugoroba kugira ngo ubuzima bwe burusheho kuryoha. Rero mwabumvisha abatumirwa dufite hari nabandi batumirwa twari dufite ariko umwegize imbogamizi ariko undi nagera muri studio turaganira ariko kandi turacyamutegereje abaye atarahagera twazaganira no kwa gatatu ukurikiyeho ariko abatumirwa bo ni benshi dufite tuza kuganira nabo ikiganiro rero ni Love and Life nk'ibisanzwe 98 bice 7 Isibo FM ikiganiro Love and Life mugezweho nanjye D4D nkuko mwabyumvishe turi kumwe n'abatumirwa Cardinal ndetse na Rumi Cardinal oui Cardinal ni izina ryawe cyangwa witwa nka Janvier wenda kwa ibyari by'ubuhanzi niyo ritaba rijye ko naryo ni ryanjye ya ya niryanjye ariko ntaga ryo riri kuri ID okay usanzwe bakwita nitwa Amour Ihangane Amour Ihangane mwabyuvije ko dufite Amour muri Love and Life ni kiganiro cy'urukundo n'ubuzima none twakirie Amour hanyuma Rumi yes Rumi ni izina ryawe ngiye ntaga riryanjye ni ryanjye ariko Umuntu musanzwe nitwe Manuel. Nitwe Manuel. Manudi. Manudi. Oya. Nudi na Manudi nibyo abantu batari babona amafaranga. Ariko wewe wararikandagiye. Nageze kuri ka Manuel ubu ngubu. Urimo uragenda babana kuzagera kuri ka Emma. Eh kabisa. Kuzagera kuri ka Emma cyangwa ka Emmy. Eh. Emmy na Emmy nyawe. Bizarangira bae. Eh. Ya, reka mbaze wenda Rumi. Rumi mu buzima bwawe kuvura umwana kugeza uyu munsi ufite ababyeyi nago abari abo biological nabo mfite ariko mfite abandeze yego nabo bameze nk'ababyeyi burya ariko abantu babyitiranya ushobora kuba udafite ababyeyi basanzwe bawe w'umubiri ariko ukagira abandi bakwitaho cyangwa bakwitayeho bababyeyi nabo bawe okay Rumi nimba ntacyo bigutwaye ababyeyi babuze ufite imyaka ingahe umwe namubuze ndi muri 19 mama yego papa namubuze muri 2021 na rimwe muri corona yego ufite imyaka ingahe ufite imyaka 27 27 mbere yuko nza kujya no kuri Cardinal impamvu nkubajije yego hari abantu hanze hangaha usanga kubura ababyeyi biba urwitwazo rwo kugira ngo babeho nabi oya burya aba ari urwitwazo rwawe ni wakagombye kwibraminga wowe kwinenga ukavuga ati ngewe rero ni njye wagize intege nke yego ntabwo burya umubyeyi agomba kuba ikiraro cy'ubuzima bwawe of course birashoboka ko yaba ikiraro cy'ubuzima bwawe ariko burya uruhare runini ruba ari urwawe mu byo wifuza kugeraho mu iterambere ryawe ntago nyine mu gihe utabafite ntago bivuze ko ubuzima bwawe buba bwahagaraye yego ni ukuvuga ngo nimba mbyumvishe neza kubaho neza cyangwa se kugira gahunda mu buzima ni kimwe mu bihesha icyubahiro ababyeyi baba bahari cyangwa badahari ubivuze neza ahubwo nyine kubaho neza kwawe ni ishema ababyeyi baba bagukeneyeho okay ya tujye kuri Cardinal Cardinal wowe mu buto bwawe bimeze bite ese ufite ababyeyi ntabwo ufite cyangwa se waba wataye mu cyaro bimeze bite ya uri kuvuga mu buto bwanjye ukagira ngo hari n'ubukuru ya ndaza no kukubaza imyaka ya ababyeyi bombi ndabafite papa na mama n'abavandimwe mfite n'abandi babyeyi bo ku ruhande yego ya hari abandi bantu ugiye ndunguka bagaye ntabwo namugira inshuti reka dore dore reka mugire umubyeyi ya ariko ababyeyi bombi ndabafite kandi winda Jeremy yavugaga ntabwo kuba udafite ababyeyi byakabaye intandaro yo kugira ngo yigire uko ubonye no ahubwo bavuga ngo reka ngerageze kuba naho batari yego kugira ngo umuntu nambona basa avuge ngo bababyeyi baba bahari baba batewe ishema nanjye yego basuhuza ahantu bari ndamusuje tawuma nabwiza okay kubera ko impamvu mwibwe ngo basuhuze nanjye ntababyeyi ngira ariko mba nzi neza ko ikintu cyose ndi gukora mba ndi kubasuhuza ntabwo nababwira ngo mwiriwe kuko nzi ko badahari ariko nzi neza ko ubuzima bwose mbaho mba nabasuhuje mba nabakoreye mba nabubahishije mba nabahesheje n'umugisha hano hanyuma rero ufite imyaka ingahe
nanze kwa kirenze na wanchichira fitinya kama 22 22 mu cyongereza ni 22 22 wa Faransa ni 22 ans umuntu za mu kisoyiri 22 ndio muri ngara Mokobeta bokobeza nayo. Uzako komate. Yes, mwabyumvise rero aba bagabo babiri cyangwa se aba basore babiri umwe afite imyaka 27 undi afite 22 murabyumva neza baracyara aba jeune hanyuma ikindi mwabyumvise neza ko aba muri Gen Z comedy n'abantu bagize Gen Z n'abantu ba performing gusetsa abantu cyangwa se nago ari gusetsa abantu gushimisha abantu cyangwa se tubyite therapy ifasha abantu guba akira kubera ko iyo bari guseka hari byinshi bunguka cyangwa se ni byinshi bageraho hari abantu rero reka mbaze umwe mbaze nundi hari abantu hanze hangaha bazi ko biriya mukora muri Gen Z mu gusetsa abantu ofete babafata nkaho muri nk'ibipupe cyangwa ari nk'ibintu bidafite icyo bimaze mwebwe mujya gufata icyemezo cyo kuvuga ngo twebwe tugiye kuba abanyarwenya tujye dusetsa abantu ese icyo mwari mutumbere intumbero mwari mufite yari yiherumi intumbero ya mbere umuntu yari afite ni ukuba ubuzima bwiza yego ikintu dukora wabivuze neza hari ikintu bita therapy cyangwa se therapy ifasha ubuzima bwo mu mutwe aricyo aka kanya abantu benshi bari kubura yego yego buriya uzacunge neza wa muntu nigeze kubiganaho n'umuntu turareba dusanga nk'uwa muntu muri karitsema mufite wenda si byiza ariko wa muntu usanga na bintu byinshi bya stress agira yego kenshi abaho imyaka myinshi cyane kurusha wa muntu si wenda ari nababikora kandi kazi bakaba imyaka myinshi yego ariko bishatse kuvuga ko muri make intumbero twe tuba dufite ni ukugarura buriya wahujya witabira yego turanabigushimira cyane ya iyo abantu baza hariya byanze bikunze bafite ubuzima bundi bafite abandi bantu badafite yego ndabisobanura gutya hari kuno umuntu abari mu businessman yego afite amafaranga menshi ariko ugasanga kwishima kwe kuri hasi yego ntago mbese azi ikintu cyitwa ibyishimo nubwo afite ayo mafaranga cyangwa aho ubuzima runaka arano bazi ku byishimo biba mu nzoga yego biba mu bindi bintu ariko burya ibyishimo biba mu buzima uhuriramo n'abantu mukaganira ubundi twebwe kuri bivuze neza arano babifata ngo badufata nk'abantu bacanganukiwe nk'ibivuga gutyo ariko hari ubuzima abantu bakeneye kwiga yego ubuzima bwo kujya muri bagenzi kwice guhura n'abantu mukagira ibibanezeza mukaganira ku bintu bihindura imitekerereze yanyu ukumva ko nyine unezerewe muri wowe ibintu bikagushiramo intumbero ngena n'imfite mbere yuko njya mu rwenya no kugira ngo nereke abantu ko hari indi si ishobora gutuma umuntu anyurwa n'ibyo arimo yego mu buzima bworoshye nuvuga ngo mwanje yo ndi guperforminga hariya ngira ngo wowe uranzi hari ukuntu uzi ukambona wabona uburyo nishimyemo ibyo mvuga watahano mu rugo nakumva iyo si wari uyikeneye yego so intumbero ya mbere dufite ni ukunezeza abantu abantu bajya banabisobanukirwa icyo dushaka ni uguha abantu ibyishimo mbese nyine tukabaha iyo therapy cyangwa se ubwo buvuzi yego bwo gutanga ibyishimo igihe uri mu kazi utigeze ubibona ukazi ukavuga tereka njye ahantu numve story zigiye zitandukanye yego nishime yego so kuri twebwe nibyo ngibyo rero niyo ntumbero yacu twifuza dore ko noneho muri iki gihe byabaye n'akazi yego urabikora ukagira amafaranga ukuramo n'ubundi ugasanga nyine hari akamaro ugize ku bantu bitabiriye icyo gitaramo kandi ubundi hari ibyo wungutse Cardinal ngarutse ku byo Rumi avuze hari ikintu nshaka ko tuganiraho uyu munsi yego hari uburyo gukoresha imyaka neza donc kuvuga gukoresha igihe cyawe neza yego mu buto bwawe ntago muri bakuru ntago muri bakuru nta nubwo muri batoya ariko gukoresha imyaka yanyu ugahitamo icyubamo ukakibamo neza ukagira discipline kugira ngo gikore ukabaho ubuzima mbese navuga ngo wowe warangije gushushanya aho ushaka kuva naho ushaka kujya yego wavuga iki kubyerekeye imyaka yawe ufite na Gen Z comedy ubamo wenda singiye kubwira ngo ikwinjiriza iki cyangwa ugira gute ko icyo kwinjiza cya mbere ni ukuba mu mutwe wawe umeze neza ufite abantu mubana ufite iyo discipline ufite aho werekeza buriya
kubuza ikintu urimo nicyo kikumariye nabyo bwabyo ni ibintu bikomeye wowe ku myaka ya 22 Gen Z uyifata gute Gen Z mbere na mbere ndashiba umuntu wazengitekereza cyo kugira ngo ibeho kuko Gen Z fasha abantu benshi Merci turamusuhuje hano. Yego turamushuze. Turamushimiye. Merci ndaruhutse. Merci. Nkuko rumi yabivugaga iriya ibyo dukora ni therapy n'ubuvuzi. Ariko ibyo dukora nubwo buri kuvura abasa nawe afite izo stress niki bura nawe buri kwivura. Yego. Si kubeshya demo ubikora ugira famiye ugatanga bya byishimo ufite nawe ubwa urishima. Biragoye ko waheranwa n'agahinda cyangwa se ngo ibibazo bihari biguhangayikishe cyane useka ntabwo n'umwanya wo kwirwa urakaye uhangayitse yego ikindi Gen Z ko nyibona ni yakabaye ubundi ifatwa nka gahunda ya leta usanzwe n'inzego zibishinzwe zigategura ahubwo n'ahandi hantu ho kuba abantu bahurira bagaseka yego kuko iki kinyejana turimo abantu bafite ibibazo byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe yego hari ibibazo by'amashuri byo gupfusha ni byinshi ibibazo byariyongereye sinzi niba byarahoze byahozeho ariko wenda uyu munsi byariyongereye none naho tumenye ijambo bita depression tukimenye ko ribaho guza twese twahise tuyigira yego akantu kose tukagira ugahita wumva ufite depression kandi iyo umaze kumva ifite iraza pe uhita wumva wihebye kuko niyahura birashoboka so kuva rero tugeze muri icyo kinyejana nyine cyo kumva abantu bose bahangayitse bumva ubuzima ntacyo bumaze kuba wa muha ubwo buvuzi bwo kuba yaseka yabona abantu Gen Z ihuza abantu yego ya ni nayo yaduhuje wenda yego kandi iyo duhuye tukaganira tukishima hari byinshi twunguka yego Gen Z nyuma guhuza abantu ba bantu irabahuza igasa niba family yishimye yego umuntu ashobora kuza hari yaje kwa tendinga gusa adafite umuntu baganira adafite iki ukahakura inshuti none ya nshuti muhure mu guseka mukajya mu banyina ari bya bintu bishimishije mwishimye Gen Z rero mbona ahubwo ari ukuvuga ngo igire izindi ngufu zirenze igire n'ahandi dashowe cyangwa ibindi bitaramo by'urwenya nizera neza ko abantu baba badukurikiye bakora mu nzego zitandukanye ndetse n'abafite aho bahurira no gufasha abahanzi cyangwa se aho bahurira no gufasha urubyiruko babyumve neza bajye bakoresha aba basore n'inkumi baba bariyemeje kugira ngo bagire umusanzu batanga yaba mu kubaka igihugu ntabwo ari uko ukora muri minisiteri runaka cyangwa se ukora kwa muganga runaka kubaka igihugu ni icyemezo ushobora gufata wowe ubwawe ukaba wakora ikintu cyiza gituma abanyarwanda ndetse n'inshuti zabo babaho neza rero n'abangaba baba bafite umusada munini wo kubaka igihugu binyuze mu kuba batuma abantu bagira ubuzima bwiza ba stress igabanuka bakatuma abantu mbese bamwenyura ntibaheranwe n'ibibazo cyangwa se ntibaheranwe n'amashida ya dunia ibyo twirukamwamo buri munsi rimwe na rimwe tukanabisiga ahubwo tukubaka ubuzima bw'imbere muri twebwe Rumi yes hari urubyiruko rwinshi muri iki gihe mungana cyangwa se uruta usanga barayobotse inzira y'ibiyobyabwenge yego bakayoboka inzira y'ibiyobyabwenge bakitwaza ko ngo nta kazi bafite bakitwaza ko nta bishoro bafite ariko ugasanga banywera amafaranga angana n'ayo umuntu ukorera umushahara ku kwezi anywera cyane ariko bakabura bavuga ko nta mafaranga bafite urubyiruko ruri kwishora mu biyobyabwenge uyu munsi ko wumva wenda imyaka mufite iyo wishoye mu biyobyabwenge ungana ufite iyo myaka buriya uwangize ejo hazaza urubyiruko ruri kutikirira mu biyobyabwenge muri aka kanya wabwira iki njya nkunda kuvuga ijambo rikomeye buriya ntango umuntu uvuga ngo nta gishoro afite sinzi abantu bamaze kumva ko igishoro ari amafaranga yego kandi ubundi mu busanzwe umuntu yakagombye kumva ko igishoro ari ubuzima ndetse ugaharanira kumva ko kuba ufite ubuzima buzima yego ufite igishoro gihagije buriya iyo mbyutse n'amafaranga mfite ariko ndi muzima yego nta kintu na kimwe biba bintwaye kumba mbizi ko ejo cyangwa se mu isaha iri buze hari amahirwe ndi bugire yego nubona nta kazi ufite ukabona nta gishoro ufite shyiri investinga time yawe yego mu kubaka ejo hazaza hawe mu buryo bwo mu mutwe wiyungura ibintu bigiye bitandukanye cyangwa se
wegera abantu mu gihe kugira ngo ugende umwibaho bya bwenge utakaza amafaranga wenda tuvuge ni banyweraga biho bya bwenge babikuraga igihumbi cyo gihumbi gitegesha ujya ahantu ushobora kugira ikintu wunguka yego ube mu bantu muri societe ahuba ari uturimo twinshi harimo dushimira leta y'u Rwanda yazanye imirimo yo gukoresha amaboko yego hari nk'amakaritsi ubusanga basudira hari karitsi ubusanga ari mutundu twinshi tujye dutandukanye yego egera abantu niba hari sarutuyemo bogosha wogoshe yego simvuze ngo wenda nibyukunda ariko mujye aho kugira ngo uje gukora utarabona ibyukunda wenda utari wabona ibyukunda aho kugira ngo ufate umwanya umwe ibyo bya bwenge byuka ugiye discipline use neza uje mu bandi yego ubafashe burya rega hari n'ukuntu hari ikintu bita mu Kinyarwanda ku sinzi niba wenda bivugitse nabi kwihoma ari kwihoma ariko mu buryo bwa discipline yego hari igihe usanga nk'abari ahantu zi studio ifotora yego ukirirwamo yego batagushaka ariko ukahirirwa yego bitewe na target ufite yego ushobora no kwirirwa banagushaka so egera abantu reka kwishyira mu mutwe cyangwa se ibintu byica ubuzima yego jya mu bantu ibintu byose birashoboka nge nizera ko ibintu byose bishoboka cardinal Romi atubwiye ikintu kiza cyo buriya ni ikiganiro cyacu tuba dushishikariza urubyiruko aho uri uyu munsi uharanire kuva kuri iyo ntambwe ujye ku yindi yego hanyuma nimba hari ibintu ukora bitari byiza uharanire kubivamo kugira ngo ujye mu byiza kuko ugenda usimbuza ikintu ikibi ukagisimbuza icyiza ni ko unagenda wubaka personalite yawe ni kugenda utera imbere ni kugenda umenyana n'abantu ku byo rumavuze abantu benshi kubera ko bavuga ibintu by'igishoro wowe ujya muri Gen Z uvuye mu rugo ukamenya ngo Gen Z iraba ugahaguruka ukagenda wigeze wishyura kugira ngo ujye muri iyo platform cyangwa wagize ubushake bwo kujyayo ugezeyo bikorohera kwinjiramo nta gishoro na kimwe nta gishoro ketse nduvuze ngo nitike nakoresheje kandi wanayikoresha ujyaheze ujya mu kabari yego bamwe bayigura icyuma inzoga z'ibyuma ibyuma biri kukwica ibyo rumi yavugaga winda ngo kubijyanye n'igishoro cyangwa iki sometimes hari umuntu urabona reka mbwire nk'ubu ngubu ndaho ndategereje wenda narangije kwiga nta gishoro mfite nshaka igishoro cy'amafaranga yego aho kugira ngo wenda ngire ubundi buryo mba nshaka ndeba ko cya gishoro cyazaboneka nkajya mu biyobyabwenge ngo ni uko nabuze igishoro aho ngiye ntago kiriyo yego kandi no kwicara nkiriza ntago kiri buboneke yego nise uwo mwanya mbi ndabizi ko ntikiri buboneke yego uwo mwanya ahubwo wo kugira ngo wujugunye nawo nk'ibyo rumi yavugaga wakegera ahantu hari abantu yego ahantu hari abantu waboneka ibintu yego ukava mu rugo nyine yego ukagenda ugakora connection yego wenda uricaye nta hantu utegereje icyo gishoro ariko wenda wizeye ko kizaza tujya twizera ahazaza mu gihe ukibyizeye ariko aho kugira ngo wicare ubyizeye wa mwanya uri kwicaramo wawukoramo ibindi ariko n'undi ugakomeza ukabyizera kwa kundi inzira ziracika yego ntago wakicara mu rugo ngo amahirwe akwizanire yego biragoye ntago naba ndi mu rugo ngo mirisa amenye ko mfite impano yo kuba nasetsa yego no ahubwo ninjye mfata initiative nkajya kumureba nkagerageza no kumusetsa bishobora no kwanga ku nshuro ya mbere yego ugakomeza ukagerageza yego kubera ko n'ubundi nubyihorera se biraza kwikora se wapi gerageza ibishoboka hari n'abaje baje gusetsa birangira bahise bajya muri filime hari abaza baje gusetsa ugasanga bahuye wenda n'abakora indirimbo bakajya mu muziki you can witness so haguruka ugende yego kuza muri sho umuntu ushobora kuza agahura nawe wenda ugasanga yari yaje gutya ugasanga afite igitekerezo we wagira icyo ukoraho yego so ntago ari ukuvuga ngo kubuze igishoro ngo ugende ngo wigire uko ubonye no uragerageza ugashaka uko wiyingajinga muri sosiyete yego rero iyo wamaze kugera muri sosiyete inzira zigenda zicika utazi ko zicitse ya kandi nizera umugisha w'imana yego kandi imana ijya kuguha umugisha ireba utuntu urimo ikamenamo yego ntago se uyamena mu buriri cyetse ku burindi ntago amena mu buriri ariko
nk'urugero ni wenda rumwe ari hano kuri radio hari umushaka kumwumva akumva ibitekerezo bye iki hari cyo yabibyaza yego urumva aho ni opportunities wagiye zira muri kubitanya ariko ntago yaryama nga umunsi umwe bazabona ko nshoboye bantumire ntago biri ko bikora ntago bikora wake up ya ugende ushaka amahirwe ya mwabyumvise rero abadukurikiye sinzi kwishigana rwose ndikumva isa hano abanyihagaritse ntibigenda ariko nayo mba mbona iri kugenda ariko mwabyumvise turi kuganira na Rumi ndetse na Cardinal na bagize itsinda Jens Comedy nabantu rero nkuko mubyumva batangiye Jens Comedy ari ugusetsa ari kugira ngo bashimishe abantu ariko muri iki gihe aho tugeze uyu munsi Jens Comedy hari kibinjiriza hari cyo bamaze kugeraho hari aho bageze mu buzima bitewe nuko bahagurutse bakajya kureba icyo bakora mu gihe bategereje ibindi cyangwa se hari n'igihe ushobora gusanga icyo ngicyo ari cyo bagomba gukora kikazaguka kikaba ikindi kintu kuruta uko bajya gushaka akazi kandi ariko buriya kubaho ntacyo ukora ngo kubera ko ntacyo ufite cy'igishoro nabyo ubwabyo ni uburwayi kubera ko birumvikana ko abangaba bakoresha umunwa ntago umunwa ntago bawurangura kandi umunwa ntago ujyamo essence kandi aho kugira ngo ukoreshe umunwa uri kuvuga inkuru za filime cyangwa se uri mu matiku wawukoresha usetsa abantu bakakwishyura kandi ukabaho neza kuko aba bajene mubabonye nabwo rwose ari abantu babayeho basabiriza cyangwa se babayeho batazi iyo bajya barasa neza hari aho bageze njyewe nk'uko babivuga nabamenye muri Jens Comedy kubera ko nagiyeyo ndabamenya ariko kuva nabamenya babaye inshuti baba umuryango ku buryo hari byinshi tuganira ariko kandi hari na byinshi twunguka baba bavuga cyangwa se njyewe mbabwira baba aribo cyangwa n'abandi duhura ubuzima bw'umunsi ku munsi hari aho tuba dushaka kuva naho dushaka kwerekeza mwabumvise rero ibitekerezo bafite babwira urubyiruko ariko kandi mukanya turashaka kuganira no kubyerekeye urukundo ese ubundi bahagaze bateka imyaka ibibemerera ubundi se nimba bafite abakunzi bimeze bite babahisemo gute ese barateganya iki ni ryari tuzambara amakoti cyangwa se bimeze bite barashaka kuba abapadiri ntawamenya ibyo byose mukanya turabiganiraho byerekeye urukundo ari nako tugenda tunaganira ku buzima bumvishe mwa yaba ari Cardinal ndetse na Rumi mwumvishe ibyo batekereza n'ukuntu babayeho kugeza uyu munsi ndetse n'icyo bakora bababwiye ko baba muri Jens Comedy Jens Comedy ni show iba yo ya comedy nyine nko mubyumva iba buri wa kabiri mu kwezi ndetse abantu bakayitabira mukaba mwaseka mukaruhuka mu mutwe ubu rero twinjiye muri cya gice tuganira n'abatumirwa tukabaza kuri side yabo noneho y'urukundo uko bimeze ndetse nimba bafite abakunzi cyangwa se nimba nabo bari muri wabandi bateye indobo abakobwa bacu tukabimenya hanyuma kugira ngo tumenye aho tufatira cyangwa se aho berekeza Rumi yes ufite umukunzi yo na mukunzi ngiye mfite kabisa kubera ko utamushaka cyangwa wano mugize ugira deception ntago nge nigeze ngira umukunzi kubera iki nagize aba besto wenda ugize neza kuvuga besto n'umukunzi bitandukanye Besto ni umuntu nyine. Ni umuntu wo muri rore y'urukundo ariko atari umukunzi. Eh, ni umuntu mwa mubyumva kimwe. Aho urebye nawe akareba. Wamubwira ngo hindukira tujye hari akahajya. Ewa na Besto nyine ni umuntu w'inshuti yawe ariko usanga kenshi gukundana nawe bidashoboka. Nawe mutandukana nk'umukunzi. Mukanaserera bikakubabaza iyo yanze kukwita ibintu bikomera none se uwo muntu uramutse umugize umukunzi mukanafata kuko ubundi njyewe njya nsobanura cyane ko urukundo ni n'amarangamutima abantu benshi babaje ngo urukundo ni iki nsanga bari kuri manganya bavuga ibintu bindi utamenye ibyo ari byo ariko njye naje ku myaka bimazemo n'ukuntu nabibayemo ibintu by'urukundo ndetse naho uko mbona amakapo bimeze urukundo ni amarangamutima ni igice cy'amarangamutima uba ufite cyangwa se tukita igice cy'umutima wawe cyuzura iyo uhuye n'ufite ikindi gice cyakugenewe wowe
kumva urukundo uzi definition y'iryoshye definition y'urukundo y'iryoshye ibavu ngita gutyo abantu bavuga ngo eh ngo nta rukundo rukibaho cyangwa gasanga urirwa wibarangura mu bantu urukundo urugura uwirirwa ushaka umuntu ukamushyiramo kashi kugira ngo abe uwawe kandi uwawe yaje biba byoroshye urumva kuko ukunda yo muhuye ntaho wamucikira ewa hari umuntu kabisa wa wicaye nkara na wicaye kuvuga ati nyamara nda muntu ndabona ndewe nani nka mureba bihita bijyana rero rero iyo ufashe abantu wenda ukabagira aba besto nabwo ushobora kumenya icyo gisobanuro kuko hari igihe bari gukira ya role ariko kubera ko mwabijyanye muri sansi yo kuba aba besto akagenda nyine abyita besto kandi wenda yari gice cyawe niho hahandi ujya gusanga ugasanga umuntu aragiye ariko aragutesha umutwe wenda ufite uwawe so bishatse kuvuga ngo ushobora kuba ufite umukunzi ariko utabizi nkawe uko nakumvishe igisobanuro kenshi na kenshi hari abantu bibeshya ku kintu hari abantu batwarwa na n'ibyishimo bahana kubera imibiri yabo bikeneye iryo n'irari n'irari hari abantu batwarwa n'irari bakabeshyanya ngo naba besto yego kuko ubundi ngewe nk'uko ubivuze nkeka ko umuntu n'ubundi uri besto wawe yagombye kuba n'umukunzi wawe yego ariko abantu bahuzwa n'irari bagahita bibeshya ko ari aba besto yego kandi bahujwe n'irari n'irari yego ya abantu bajya bamenya gutandukanya iby'irari n'urukundo kuko birashoboka ko ushobora kugirana aferi n'umuntu kandi utanamukunda yego ubundi ahantu uzabonera ko wenda kugira ngo n'abadukurikiye babyumve ahantu uzabimenyera ko umuntu muri kumwe ari umukunzi ni mu gihe muri mu byishimo no mu gihe muri mu bibazo yego kubera ko umukunzi uko mubana mu byishimo ni nako mubana mu bibazo cyane besto wo kusohokana reka tubyite ngo uwo musohokana mubana mu byishimo mu bibazo ukamubura ubikoze neza cyane ni mu byishimo gusa kubera ko rero urubyiruko rw'iki gihe ndetse n'abashakanye barafashwe usanga bashaka ko icyiza isura y'ibyiza ariyo babaho cyane bicaraho cyane ibibazo byaza bagaterana umugongo ntabwo burya rero ni ikibazo kandi buriya reka mbahe sitori gatoya y'ubuzima bwanjye impamvu nkunda kuvuga urukundo cyane madamu wanjye duhura bwa mbere tuganira tutari abana kuko twamaze imyaka itatu mbere yuko tubana duhura umunsi wa mbere tuganira ni nk'aho ari njye wari uyoboye ikiganiro nk'uko nyoboye uyu munsi turi gusangira n'ibyiza hanyuma ni nanjye w'introducinze ibintu byo gukundana nari naramubonye ndamubona ndamwemvita kugira ngo tuganire kubera ko nk'uko nababwiye iyo igice cyawe cy'amarangamutima y'urukundo iyo muhuye ntaho wamucikira nawe ntaho yagucikira nubwo mwahura akigendera birangira mwongeye mugarutse kuko twarahuye ubwa mbere tumara imyaka ibiri tutongeye guhura iyo myaka ibiri twongeye guhura nibwo namubwiye ni twazahuye tugasangira n'agafanta ariko ubwo urumva ngewe deja kubera ko ntakunda kuremererwa n'ibintu nshobora kubwira umuntu ntankubite ntantuke urumva ikintu yakora wenda kiri grave cyambabaza ari uguseka urumva wenda agukunda agahita aseka akicara nko hasi nicyo wenda mvuga ngo cyabaye icyo gihe duhura kugira ngo nihute twicaye turi kuganira tuganire ku buzima ko ngiye nkunda kuganira ku buzima cyane ngira ngo mumaze kubimenyera mumaze kubibona niyo duhuye no mu nzira turaganira mubwire ko namubonye mubwira nyuma y'ibyo byose izi zose namubwiye mubwire ko namukunze so ntabwo byatinze kuko nawe yambwiye ko yari yahunze urumva n'urusuye wabyukaga hanyuma ikintu cya mbere nakoze si ukumubaza ibyo akora si no kumubaza umuryango si no kumubaza iki namubajije ibintu mu buzima byaba byaramubabaje ibintu atarageraho gafite bimuhangayikishije ibibazo bye mbese reka mbyite gutyo kubera ko ari bya bindi nkubwira ngo igice gihura n'ikindi gice ntabwo yigeze yishisha kumbwira ubuzima bwe bwa buzima bwose umuntu akubwira rwose ukabyumva ubundi ukaba wumva bibabaje ubundi ukaba wumvamo ibintu bitari bibabaje ubundi ukaba wumvamo ibindi bintu ufite ubuzima ngiye kumusubiza ngiye kumubwira nanjye ndamubwira bagarawundi yanjye iby'urukundo uko byagenze ndangije ndamubwira ngo ngewe rero ntabwo duhuye kubera ubwiza bwawe
cyangwa kubera ibyo ufite ikintu cy'ambere kigiye gutuma ngukunda kurushaho no gukundana kurushaho no kugira ngo ibyo bikuremereye mbisimbuze ibyo mfite wenda nge nashoboye utashoboye ibyo bikuremereye bigabanuke nawe ibyanjye bindemereye umfashe dufatanye none bya bindi byose byiza twagezeho byunganire ubufasha ubwo kugira ngo dutere imbere maze kumubwira ibyo twamubwiye amagambo na Yesu yabwiye amagambo aryoshye maze kumubwira ibyo urabyumva emotion ku mpande zombi tujya gutandukana ndabwiza ukuri twahuye ari nka saa moya no saa kumi n'ebyiri n'igice ko twagomba guhura saa kumi n'ebyiri duhura saa kumi n'ebyiri n'igice gutandukana biranga twatandukanye nka saa munani z'ijoro twicaye ahantu hamwe bazimya amatara turakomeza turaganira radiyo bajya bavuga ngo amashyi menshi amashyi menshi kuri dipodi urumva rero tumaze kuganira impamvu mbabwiye ako ga short story nuko kenshi abantu baganira bakunda kuganira bagaragaza ibyo bagezeho ibyo bahimba kuvuga background zabo zitari zo kuvuga ibyo bagezeho bitari byo kuvuga imiryango itari yo bakibagirwa ko uko mugenda mwinjira mu buzima wa wundi azagenda bibona kuko buriya ushobora kubeshya ariko igihe nicyo kivugisha ukuri so maze kumubwira ibyo yabaye nk'uruhutse reka mbyite gutyo kubera iki maybe mu buzima bwe yari yarahuye n'abantu nyine bashushanya maybe nanjye nari narahuye n'abantu bashushanya ariko badafite icyerekezo yego icyo gihe kuri we pare ko yumvise ko abonye icyerekezo ariko nanjye nari mbonye icyerekezo kuva uwo munsi icyo yakoraga atagikoze neza nakigiraga inshingano zanjye kugira ngo gihinduke aho kugira ngo kibe impamvu zanjye zo kugira ngo mujugunye cyabaga impamvu zanjye z'uko biriya ni bya bindi bitsikamya cyangwa se bidashobotse niyemeje buri ikintu bita kwiyemeza mu buzima ni ki ni ingenzi so uko byagendaga biba niko nawe ubwo buzima byagendaga kuri side yanjye kugeza igihe tubanye ubukwe bwacu warariraga ukagira ngo n'umuntu wapfuye kubera iki hari ukwibuka ibyo rumi nk'ubu bari guseka njye ndumva emosiyo zamfashe nanjye byanze bikunze ntaza kurira da nawe warira nta wamenye so urumva noneho uko musangira ubuzima niyo mpamvu navuze ngo ni igice cy'amarangamutima cyangwa se ni igice cy'umutima cyuzura ubonye ikindi gice kicyuzuza akaba ari nayo mpamvu ugiye kubona ukabona umuhungu ni bogar afite amafaranga ibyo abakobwa barebesha amaso byose arabifite ariko ntaba hamwe arajarajara kubera iki arakoresha ibyo bigaragara kuruta uko akoresha ibiri muri we cyane ruva akaba yamara imyaka itatu akubeshya abizi neza ko ari kukubeshya ugasanga umukobwa ari ahangaha kubera ko ngo bavuga ngo abahungu ntibari siriyasi ntakundi urukibaho akaza ejo akaba ari kwa rumi ejo akajya kwa karidinari ejo akajya kwa wa wundi ikibazo kikaba ko wamufashe kuki ukora ibi akaba ari iserereje so bigahora bimeze nk'uruziga rwa rompa abantu bazungurukamo impamvu mbabwiye ibyo ni ukubera ko iyo ufite gahunda ugafata ubuzima bwawe ukabuha umurongo ibyo byose ushobora kubyanariza ariko iyo udafite gahunda uri umuntu ubera mu gacupa uri umuntu uvuga ngo nta gishoro kiryama mu rugo ntabwo ibyo niyo ushobora kubyanariza kubera ko n'iby'ingenzi icyo bita basic needs z'umuntu nazo ubwazo ntabwo uzi kuzitekereza so ubwo yari sitori yanjye reka mbaze noneho karidinari ndabona ukuntu muri kundeba wagira ngo mwebwe muri kubona videwo kandi ari uti uziko ni ukundi kukureba byanjye karidinari se nawe ntatunyurize amata karidinari wowe nkawe ku myaka ya 22 uvuga iki ku bantu bavuga ngo urukundo ntabwo rukibaho abantu bavuga ngo urukundo ntabwo rukibaho rero biterwa na bya bibazo nakubwiraga jenzi vura by'imitekerereze cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe urubyiruko dufite muri iyi minsi ahantu bihera rero wenda reka mpere kuri jenda itandukanye n'iyanjye
abana ahita mera ko bahungu yarambika so mera nko kubakobwa aho kubwe dufite ubu ngubu hari ikintu bamaze kwishyiramo unabumvishe mu biganiro byabo mu bitekerezo byabo ikintu shyize imbere nshaka umuntu ufite ibi nshaka umuntu ufite ibi nshaka umuntu ufite ibi ntago amwumva avuga ngo nshaka wenda se umusore witonda nshaka umusore usenga nshaka umusore umukozi no ibyo ntashaka kubyumva uzanye benzi niyo waba urwaye arakwemera so ibyo rero iyo bitabaye ntago ari buri wese ubona ufite benzi kuko se nta basore bangahe bazifite turi bakeya ya karagaciye so iyo atabonye ibyo ngibyo rero usanga asa n'uhangayitse muri we yego muri we yego ahangayikishijwe nuko atari kubona bya bindi ari kwifuza byo mu buzima akabyitirira urukundo nyine ko ari rwo rwatumye ahangayika ikindi afite zanzo nyine we arifuza bya bindi arifuza umusore ufite imodoka ufite akazi utuye apartment nziza akagira amahirwe akamubona yego ariko amubonye uwo musore nawe abizi ko uwo mukobwa azanywe na apartment azanywe n'imodoka azanywe na luku yiwe wenda ukameze yego nimba mubonye kubera iyo Benz ntago aramushyiraho amarangamutima yego ari bumukoreshe amufata nk'igikoresho yego sometimes nana bagushaka akamenya ko ushaka iyo modoka ushaka icyo ashobora no kwitira kabiri gatatu akakwemeza yego wazaza ugasanga ya benzi ntayafite kuko ukabugiye ku mbuga nkoranyambaga yego abantu iki niki yarakubeshye nibyo ube tubyitiranya n'urukundo yarakubeshye nibyo yego ariko wamuhaye impamvu zituma kubeshya yego wamweretse ibyo ukeneye ko hari ibyo ukeneye yego arabigupfukisha mu maso kugira ngo akugayidinge yego urumva ko twese harimo role yacu yego ikindi kintu gituma cyica njye mbona cyica ibintu cyane nk'ibyo mbona social media zaraje ni byiza zitanga opportunities zihuza abantu ariko kuri social media hari ubuzima tugira kuri social media butandukanye n'ubwacu yego nshobora kuza kuri social media nkakwereka ukuntu mfite umukunzi tubanye neza anyerera akaba ari ngigwa yitsamura akaba ari ngiye gukora ku zuru adira amarira yanjye akaba ari yatakara arya nkahaga nabikwereka kuri social media wowe korodina na korode mwibereye hariya hirya urakabonyeho na gapostinze kandi twagakinnye uwo muntu twasoje no kugakinaho nda turarwana twagakinnye dutukana kugira ngo wenda tubahe mwirebere amaviyozi kwa ukaba ushatse ko korode amera kwa kundi ukaba ushatse ko korode araza agutware gutese princess yego kandi wenda ugasanga korode ni umuyede ugasanga ikindi kintu abantu bashaka dushaka kubaho ubuzima bw'abandi nari nikuyemo D4D D wawe hari uko mubanye hari uko mumeranye that's you ni ibyanyu ntago ari ibya kardinali ntago ari ibya rumi so rumi nashaka gufata ya shusho murimo ntago biri bukunde rero nabareberaho agashaka ko gutwara wa muntu uko mumeze yego agashaka ngo niba abonye inshuti ze zisohotse yego namwe musohoke ntago biri bukunde kubera ko wakwifuza nutabikora ari butangire kuvuga ngo ntago nkunda yego kandi wenda ugasanga banasohotse atari gahunda yo gusohoka wenda baba bagiye gushutinga yego cyangwa se wenda n'ubwo bushobozi barabufite ariko ugasanga we ntago uri kumworohereza wenda ngo ubwo bushobozi mu bushakane ijya izo ni impamvu zitandukanye ariko wenda impamvu mbona nyamukuru ihari njye navuga kuri side yanjye sinzi wenda uko mwe muyumva ntago turi kwibwiza ukuri ngo tunabwizanye ukuri wenda hari umuntu nshaka kugetinga wenda nkaho nagiye ngo mubwize ukuri mbwire nduyu nguyu nduyu nduyu ntago ari nyine ndumva ko biraye urambara ubuzima bw'undi kugira ngo umuntu umwemeze yego usange watiye cyangwa watiye iki watiye inzu yego uze wemeze umuntu yego
kandi nawe wenda ugasanga n'umuntu ugerageje koroshya kwa kundi koroshya avugisha kuri nduyu nguye ugasanga bari mu mwangire yego babimutonganyirize yego ugasangajemo kubeshyanya nkavuga rero turamutse tubwizanyije kuri yego umuntu akamenya ko ntago ubuzima bwiza ari bya bindi birenze tubona kuri social medias yego akamenya ngo we arashaka iki muri we akeneye umuntu bahuza bagafatanya cyakeneye umuntu afataho yego sibyo ntuze wenda ngo uze gushora umuntu ngo mugiye mu rukundo udashaka kumufatanya ushaka kumufataho yego nta nicyo kibazo mbona tutibwiza kuri ngo tunabwizanye n'ubundi uwo muntu birangira nawe gufashe nk'igikoresho yes mwabyumvise rero uko Rumi ndetse na Cardinal batekereza ibyerekeye urukundo ndetse mwabyumvise ibyerekeye ubuzima uko babitwara umurongo rero urafunguye 07/8/2784/0/7/8/2984/93 waba ufite igitekerezo waba ufite inyunganizi waba ufite icyo ushaka kubaza aba basore waba se ufite wabakunze arabakobwa wenda bari hanze bari kumva abahungu bafite intumbero nta wamenya nabo twabakira tukamenya icyo batekereza dufite umuntu kuri telefone isiwe femalo hello yes mwiriwe neza mwaza muri ijwi gatoya hello uyu telefoni ye sinzi ikibazo ifite ariko turabakira kuri 07/8/2834/93 mwaduhamagara mukatubwira ibitekerezo ndetse inyunganizi yaba ari ikibazo ushaka kubaza aba basore yaba isanzwe mu buzima busanzwe ndetse n'ibyo bakora yaba ndetse no kubyo bavuze isi we femalo hello yes mwiriwe neza nitwa bande muherereye ko numva uryamye ere igatsibo yego umurenge wa Kimbogo yego abo bahungu turabakunda cyane dukurikirana ibintu bakora nabo mwatubwiye witwa nde niko ndabishimiye Evode Evode ngo arabakunda Rumi na Cardinal turagukunda nawe turagukunda nande ibintu bakora turabikurikirana bakomeze bashyiremo kuraje yego kabisa barakumva yego murare neza yego nawe urare neza urakoze cyane sawa ni umukunzi wacu rero waduhamagaraga avuga ko aba basore ibyo bakora babikurikirana ndetse banabikunda hari icyo bibafasha namwe mwese rero mwaduhamagara nimero ni yayindi 07/8/2834/93 dufite umuntu ku murongo isiwe femano hano yesi mwiriwe neza mwiriwe neza nitwa bande muherereye he ndabishimiye Jean Pierre mu karere ka Gisagara umurenge wa Muganza yego Jean Pierre tubwire ikiganiro wagikurikiye kigali bagikurikiye Cardinal ntibakiye mu kuraje Cardinal ari kukumva Cardinal bakumva asante sana yago kuraje asante sana papa yawe mero natwe turakwemeye murakoze cyane ni umukunzi wacu w'igicumbi ariko turacyabakira ku murongo wacu wa telefone 07/8/2834/93 ushobora kubaza ikibazo yaba Cardinal cyangwa Rumi turabafite muri studio mu minota dusigaranye ndetse tuganire ku bindi bitandukanye isiwe femano yesi mwiriwe neza yego uri mu kiganiro Love and Life witwa nde uherereye he witwa Joseph muri Gasabo ni Joseph ikiganiro wagikurikiye tubwire rero halo yego aba bahungu ni aba mbere kabisa ariko nawe ndi urubyiruko yego urubyiruko rw'iyi minsi kabisa urumva icyo kibazo yakomeje avuga Cardinal nicyo gihari yego halo uyu nawe yagiye ariko yavugaga ko ibyo Cardinal avuze ku byerekeye amahitamo abantu bakora cyangwa se uburyo batwara ibintu ariko bimeze muri sosiyete ariyo mpamvu abakobwa ndetse n'abahungu bari kugwa mu madeception atandukanye ndetse bakabyitirira ko urukundo rutakibaho kandi aribo bakoze amahitamo nabi isiwe femano hello
Iyi nguye telefone ya munaniye ariko abakobwa bari he ntago bamenye ko muri studio harimo abasore koko bibikwerere. Isi FM allo? Allo? Allo. Yes, mwiriwe neza. Mwiriho. Mwitwa bande muherereye he? Bavuganiza Imana Jean Baptiste Jean-Baptiste buruhukiro. Jean Baptiste wo mu buruhukiro. Yego. Ikiganiro wagikurikiye? Yego, nagikurikiye rwose. Tubwire rwose. Ndumva rero bati tubafite gahunda nziza n'utekerezo buzima. Yego. Yego, ko nibakomereza bakazi natwe arimo baraduhugura ku rwo twese tubakurikiye paka ikiganiro kigeze ku musozo. Kabisa, turi kumwe, murakoze cyane. Yego, namwe abona abakunzi bo b'ikiganiro bakomeje guhamagara bavuze ko abasore rwose dufite harigize umukobwa wagwaho rwose yabaguye neza ibitekerezo muri nabyo rega si ibitekerezo gusa n'akantu bari nako kugwa cyangwa no guhura. Isi wewe malo adoro alo arije rero umuhamagara ntamenye ko twamufashe nubumvije ko abandi wabahamagariramo hari undi muntu dufite kuri telefone. Isi wewe malo? Yes, mwiriwe neza. Hello. Sinzi ikibazo telefoni zifite abantu bari kuzigonganira hari benshi ubanza n'abakobwa. Hello. Isi wewe malo? Hello, hello. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Nitwa bande muherereye he? Uravugana muri Kimana Samuel. Samuel uherereye he ko mufite courage? Umva ndi hano kuri yanzi kabisa mba nabakurikira mba maryamyeho cyane. Ugomba gushyiraho na ka supaguru kugira ngo urushije utazava waruvaho. Umva aho kujya hazo aho guhabwa umuntu. Eh, niko bimeze. Ikiganiro Love and Life twacyaje kugira ngo kiri cyanyu kabisa nakuvaho. Umva ndeka nze musobanuze rero. Yego. Ndashimira abafite kabisa Imana igira umugisha. Eh, Rumina Kardinali ngo barabashimiye. Urakoze cyane. Ikindi cya kabiri nyine ndabashishikariza kujya bumvira radio kuko habaho ibisa mbese ibintu bihaca nyine turabikunda turi abantu benshi. Yego, urakoze cyane. Gusa nyine nimba hari nk'akantu nabasaba ntabwo mbizi. Nta kibazo, kadusabe rwose. Mbo sasa rero njyewe ndi umuhungu nyine nkorera hano kugenzi ngo n'akazi ko mu rugo nyine. Yego. Mbo nkaba ndi umuhungu waturutse ahantu bita mu Rutsiro, sinzi nimba muhazi. Mu Rutsiro turahazi. Eh, noneho rero njye hari ikintu nshaka ko munsobanurira nyine siye. Yego. Ni ukuvuga ngo ye yari afite umugore. Yego. Noneho aza kuzana undi mugore wa kabiri. Yego. Mbo umwana wo umugore wa mbere araza abana n'umugore wa kabiri. Yego. Ariko nyine nkaba ndi umwana wo ku mugore wa kabiri nyine. Yego. Mbo ubwo nyine uwo muhungu we nakwita nka muyombo yaje afite abana babiri nyine, ubwo twari babiri nyine. Yego. Ubwo nyine bari abana nyine. Ubu ngubu niyo hasura aba bana azahabyara bura tuzakora twitana ngo. Abo bana azahabyara? Ubwo bura tuzakora twitana ngo, bura ni ukuvuga ngo. Ni ukuvuga ngo isura yo ku muhungu wavi yaraje atunga mama niko na adresa bari ko mbivuganye. Imfura yo kwa Vie yaraje itunga mama wanyu. Kandi yasanze nyine uwo nita Vie nyine yasanze ahabyaye abana babiri nyine ndi umwana we wa mbere wo ku mugore. Ni ukuvuga ngo Vie wawe papa wawe yari afite umugore hanyuma arakubyara akubyarana n'undi mwana hanyuma nyuma yaho Vie wawe aragenda haza mukuru we abyara abandi bana kuri mama wawe. Ntabwo ari mukuru we, ni umuhungu we kena waje. Eh, umuhungu wa Vie uhanze. Eh. Okay. Reka turagusubiza ku murongo cyangwa turagusubiza wavuyeho? Nta kibazo, munsubiza navuye ariko nta kibazo. Okay. Murakoze. Yego, namwe.
rero hari bibazo byinshi ngira ngo murabyumva rumi habi hanza ngaha urumva uyu nguyu yarafite mama we hanyuma mama we aza kubyarana n'umuhungu we wakabaye mukuru we reka mbyite gutyo kubera ko ari umuhungu wa papa we yaraje nawe aba papa we wundi reka mbyite gutyo abo bana rero uko biri kose ni barumunabe cyangwa se ni bashikibe kubera ko bavindimwe kuri nyina ariko batavindimwe kuri se Niwaru ah narindi kuvuga ngaruka kuri ibyo bintu bya byo motipe wari kuvuga mukanya yego cardinal yego mu byukuri rwose urubyiruko dukwiye kureka ibintu byose twaza amazu tuvuga tuti amafaranga cyangwa se ibindi nk'imodoka n'amazu kuko ibyo nibyo ntabwo bijya byubaka yego dukwiye kuba tureba urukundo nyarwo bamwe bavuga ngo urukundo rwarakizwe yego yego akundana tugasenga nibyo kandi bishobora kuzagira icyo tugeze tukanakora yego tukanakora kabisa ibintu byose biri hanze yayo mushakisha amaboko ni ibintu biza gusupportinga ibiri imbere muri mwebwe nuvuga ngo urukundo ntabwo ruva mu byo tugura urukundo ruba ruri muri twebwe ahubwo ibyo dukoresha amafaranga bishobora gusupportinga urukundo dufite kabisa kabisa niba abakobwa n'abahungu numva yuko twese twakabaye duharanira gukora ndetse tukanakunda ni cyo cyatuma tubasha kubaka ingo zacu niko bimeze kabisa Kabisa. Urakoze cyane Joseph. Mwamwumvise rero uko nawe abitekereza. Dufite abantu benshi kuri telefone turakomeza kubakira. Ndabona turi busubize ibibazo byabo hanyuma mukanya turaza no kuvuga ku bindi ariko dukomeza ndabona ariko umuntu kuri telefone. Sibo Firmano? Maro? Yes, mwiriwe neza. Mwiriwe. Nitwa wande muherereye he? Wanita Savie Mere Karongi. Savie Karongi. Ikiganiro gikurikiye. Rero navugaga ko nagarukaga ku biri ibyo bijyanye n'ibyo kedi yari kuvuga. Inde? Uri wavuze ikibazo cy'abavandimwe? Hello? Yes. Ngo wagarukaga? Kuri ibyo bijyanye n'ibyo kedi yari kuvuga abahungu batunze benzi muri iki gihe ni bake rwose. Kardinali? Nayo umuntu uri kuvuga kardinali yari kuvuga. Kardinali. Abahungu batunze benzi muri iki gihe ni bake kandi abakobwa b'iki gihe basigaye bumva nyine urukundo rwabo ari ibyo babona yego ni ukuvuga ngo rero natwe abahungu usanga kenshi na kenshi abakobwa iyo batakubonaho ko nyine ufite ibintu by'imitungo bigaragara bumva ko nyine nta mukunzi ukurimo yego gituma kenshi na yego icyo navuga kuri ibi bintu abakobwa cyangwa se abahungu bakunda bakurikije ibintu icyo nabamenyesha cyo nuko mu gihe kiri imbere bazarira bagahogora kubera ko ibintu bishobora kuza uko bije bikaba ariko nako bigenda yego bishobora no kuza bikahaguma ariko iyo ushingiye ku bintu ukunda umuntu ni nayo mpamvu nawe agufata nk'igikoresho akajya guhamagara igihe agukeneye cyangwa se agakoresha ibyo ashaka cyangwa se wamubwira ibitekerezo bizima ukabona ntabyo yumva kubera ko azi ko umuhujwe n'ibyo bintu tujye kwakira undi muntu kuri telefoni kugira ngo tuze kugana no ku musozo hanyuma nizere ko abakobwa namwe muri gukurikira namwe muduhamagaye ntago byaba bibisi we FM alo uyu yagiye turakira umuntu umwe kuri telefone hanyuma dusoze ikiganiro twumva inama yaba iya kardinali ndetse n'inama ya rumi isi we FM alo yego mwiriwe neza Uriya Ndayishimiye warugarutse ku ngingo y'urukundo rw'iyi minsi yego Ndayishimiye urebye abakobwa cyangwa abahungu ibyo ngiye gutereta umukobwa wenda akabona n'ukuntu uba ugiye wambaye nshaka kuvuga ati uno muntu afite amafaranga yego kandi urimo dushobora no kugenda ari ibintu watiye ugira ngo umwemeze ikintu umushakaho yego muri iki gihezo ibyo nawe uramureka cyangwa ugakomezanya n'abandi yego abaye no mu rukundo ari ukubanza umuntu akitonda tugakora tuzi tugahiga ku buryo buri muntu uwo ari rwose icyo azaba ashaka ku wundi wese nawe yaba akifite niko bimeze
Urakoze cyane. Rero nkuko mubyumva uyu yari umuntu waruduhamagaye atubwira ko gushingira ku bintu nakiba kigenda, wenda twari kugira amahirwe duhamagarwa n'umukobwa wenda nakatubwira uko abyumva, ariko kubera ko amasaha kiganira aba yagiye, reka wenda twumve uyu nguyu twumve nimba twagira amahirwe. Isibifu Malo. Yes, mwiriwe neza. Ego mwiriwe. Mwitwa nde mwiriwe he? Yitwa Hirwa Emmanuel, mwiriwe mu karere ka Huye. Hirwa muri Huye, umeze neza? Turaho. Kiganiro mwagikurikiye? Kiganiro nagikurikiye rero. Ariko nyine abakobwa nk'abo ngabo rwose niko bameze. Ariko mbona rwose atari ko byari bikwiye. Yego. Mbona ahubwo bikwiye guhinduka kuko urukundo nyarwo ntacyo rushingira. Yego. Kuko buriya ugiye no kurugurisha ntiwaba agaciro karwo ngo uzakabona. Yego, niko bimeze. Ndabasaba ijoro ryiza. Yego, urakoze cyane. Ya uyu yari umukunzi wacu, rero mwabyumvise nawe ibyo atekereza. Reka Rumi. Yes. Tugana ku musozo kabisa, niki wabwira abantu nk'inama ukurikije ikiganiro twagize? Inama nagira abantu n'ubundi yumvise ko badukurikiranye nabo babyumva nk'uko tubyumva, abantu bareke kugendera ku rukundo ntabwo ari ibintu. Yego. Okay, ni ibintu bihari, ni sawa. Ariko ikibanza cya mbere ni uko uwo muri mu rukundo mukundanye mu by'ukuri, kuko rwitwa urukundo nyine. Yego. Rutaje kubera ko wabonye ko afite inzu, inzu ziragaba zivaho zigasenywa, ayo mafaranga wabonaga umuntu afite hagashira. Yego. Ariko iyo wiyemeje kubana n'umuntu, kubera ko uwo muntu mwiyumvamo, mufite iterambere mugiye kugeraho, byanze bikunze byose mubigeraho kandi mubiha n'agaciro kuko mwabivunikiye. Yeah. Mwashyize hamwe kugira ngo mubigereho. Okay. Iyo niyo nama ya mbere. Urukundo ni ukwakira uko mugenzi wameze, mukagirana n'iterambere runaka mushaka kugeraho. Yego. Hanyuma social media zawe izihe? Social media zanjye nkoresha Instagram ni Rumi Rwagaju. Yego. Rumi bisanzwe yari ngufi. Yego. Rumi Rwagaju. Okay. Bisanzwe kuri Instagram niko nitwa, mu mazimu nyuguti niba bifatanye. Yego. No kuri Facebook ni Rumi Rwagaju. Ndumva muri no minsi cyane gukoresha. No kuri TikTok ni Rumi Rwagaju. Okay. Cardinal, dusoza ni iyihe nama ukurikije ikiganiro twagiranye cyiza, ni iyihe nama waha abantu bari badukurikiye muri aka kanya? Ya twagize ibyago ntitwahamagarwa n'umukobwa. Yego. Wenda kugira ngo twumve kote yawe. Reka wenda tuze dukomeze uvuge, wenda naza aho turamufata. Ubundi biba byiza iyo wumvishe kote zombi, wenda se akaza akavuga muratubeshyeye. Yego. Ariko obviously badushinza kubeshya. Yego. Nibyo turabeshya. Ariko impamvu tubeshya baba baduha impamvu yo kubeshya. Yego. Niba kweretse ko ashaka ibintu ukaba ntabyo ufite kandi umushaka, katwoye kwenda yari umukobwa nyuma dukomeze inama. Siwefe Malo. Siwefe Malo. Ok, umeze neza? Umeze neza. Difodi. Bimeze bite, bimeze bite, witwa nduherereye? Faranswa mwibisanzwe Kanombe, nuko nana bari barambye. François yaraza kuneka kubera ko twakiri gusoza, uhamagaye twashakaga umukobwa, ariko ubwo François niwe tubonye. Ntabwo yari kugenda utamuvugishije. Niko biba bimeze. Buriya rero urukundo rwakagombye kuza mbere. Yego. Ibintu iyo bibaye byiza zabyo. Yego. Ariko kuri kino gihe iyo bakubonye n'akantu uriho rwose ntabwo bakwikoza. Yego. Tavuga turiya se wacicewe. Yego. Bakujyaho bakibona udufuke twa mbere dushije se. Sigara ureba. Sigara ukanuye amaso. Ukanuye amaso baratujyanye na twa tundi wacungiraga. Ubwenge rero ni abasore. Cyane cyane. Ubwenge bwo kubanza bakareba neza bakanashishoza. Niko bimeze. Murakoze François. Yego, wakomeza inama yawe Cardinal, turasoza. So urumva ko twamubuze. Yego. Ntibazavuga ngo twabapfukiranye rero. Niko bimeze, twabahaye umwanya. Twavuze ukuri guhari.
So inama ibyinjye twabivuze ariko inama nagira abantu nyine bashaka gukundana yego ari wa muntu ufite mu mutwe ngo nshaka urukundo ndashaka ibintu yego ushaka ibintu cyangwa ubuzima bwiza bushakira ku woro umukunzi akomeze yanzira twadusanganye yego ariko ushaka guhindura akagira urukundo agakundana yego mbere na mbere amenye ko urukundo n'urwa babiri niko bimeze muri iki gihe dufite abanalizateri abimformateri abaki baba bari ku ruhande rw'urukundo yego baza bakagushyiramo ibitekerezo byabo yego bakabikoshya ngo aribyo ujyana mu mukunzi wawe wende bitewe nuko wabaye sometimes ugasanga nta n'abakunzi bagira yego ugasanga ufite abakobwa b'inshuti zawe wenda nuri umuhungu yego abakobwa b'inshuti zawe baraza kubwira ati twebwe ba boyfriend bacu ko bigenda ugashaka guhita ufata wa mwana wawe ngo nawe umutware uko nguko yego ugasanga inshuti zawe niba zikubwira ngo ndi kuvuga nko ku rugero ku ruhande rw'abakobwa nagejeje kwishyira mu ruhande rw'abakobwa yego niba inshuti zawe ziri kubwira ngo ubona basohotse na boyfriend wawe wigira ute wishaka guhita we ujya muri bwa buzima nawe yego kuko menya ko ugomba kubaka ibyawe ahubwo bizifuzwa n'abandi yego ikindi inama nyinshi ntabwo ari nziza ku bantu bari mu rukundo batanakurikiye ibintu hari abantu bari urimo batanakurikiye ibintu yego kugira ngo mwirinde ibyo guhemukirana kubabazanya yego mwirinde inama nyinshi zo ku ruhande yego uganire n'umuntu wawe yego umuntu nta iyo umuntu umuganije ni neza nta kuntu atakubwira yego pe iyo umuntu akubujije ni neza se dukora iki ko bimeze gutya bigende bitya uramubwira yego so mubigira ibyanyu apart yo kubigira ibyacu akabazo karabaye ukagize muri relationship ushyira kuri status yego bigenze gutya bigenze bitya mungira inama ukabuteranyije aka groupe k'abakobwa muri aka groupe harimo inshuti zo ku ruhande ziba zitabishimira yego buriya ntuzajya no mu nshuti zawe ziba zishimira relationship yawe iri kugenda neza yego hari ibyo biba byaranze bashaka ko nawe bigenda gutya ntibabikwereka cyangwa se n'izishaka uwo mukunzi wawe yego ya bamushaka rwose nawe bamukeneye so ugasanga uko uhita buri kantu kose buri dukuru twose tujyana abashaka gusenya urabona aho basenyera yego kandi inama nyinshi abahigi benshi babyimbwa uburari yego inama nyinshi si nziza birangira ukuyemo uburozi yego ya so numva ko abantu bakunda namwe muri mu rukundo mwabigira ibyanyu yego ikindi mwe mutararujyamo ushaka umukunzi umuntu murafashanya nk'uko bavuga ko ari igice cyunganira ikindi apana kujya gushaka ibintu byunganira ibibazo byawe yego ya nuko niyo nama social media zawe Cardinal social media Instagram yanjye ni Cardinal ariko Cardinal ya cha yego hari abantu bajya bandika ka bisanzwe yego ni cha Cardinal inyuma hariho e ebyiri okay ya Cardino inyuma hariho e ebyiri Cardinal okay kuri momo nkoresha Instagram indi ni WhatsApp kandi ntabwo biri neza ngira ngo nibutse abanyarwanda bose badukurikiye ndetse n'isi yose idukurikiye kuri app ya Isibo mbabwira ko Isibo ushobora kudawunilodinga app ya Isibo yaba kuri App Store cyangwa se kuri Play Store ukaba wajya wumva yaba Isibo FM cyangwa se na televiziyo ushobora kureba muri iyo app ntabwo bikenera ko wizibya cyangwa ugira ute ubibi reba kuri telefoni rwose aho waba uri wadukurikira hanyuma rero nibutsa n'abanyarwanda bose niyo nka muri rusange ko Jens Comedy uyu ubungubu ku itariki eshatu irahari kuva saa kumi n'ebyiri muri Camp Kigali nshimira na Fari Merci wazanye icyo gitekerezo kimaze gukundwa na benshi abyita iseka rusange ariko si ibyo gusa ahubwo tujye muri terapi twumve ibindi bintu mwumvishe ko abantu bagize itsinda Jens Comedy usibye no kuba bakora comedy ariko n'ibitekerezo barabifite bikomeye ndetse unabashaka wajya ubasanga hariya yaba no kubakoresha mu bindi kugira ngo nabo batere imbere abo bajene rwose bafite initiative nziza rero tuzahurire muri Jens Comedy ku itariki eshatu z'ukwa cumi duhurire hariya Camp Kigali kwinjira ni ibihumbi bitanu ndetse n'ibihumbi icumi muri VIP nizere ko ntawe uzabura nanjye nzaba mpari hanyuma rero social media zanjye ni Didi Muke D4D kuri Didi Muke akaronko
hasi D4D kuri Instagram, hanyuma kuri Facebook ni Didier Muke, hanyuma kuri Twitter cyangwa se X ni Didier Muke, hanyuma kuri TikTok Didier Muke, aho hose ushobora kumbona hanyuma ukareba ibyo postinga buri munsi byagufasha cyangwa se ushobora kubona ubuzima mbaho kugira ngo nawe wenda tujyanirane twese tubeho neza. Hanyuma social media za Isibo kuri Facebook ni Isibo TV, hanyuma kuri X Isibo TV official, hanyuma kuri Instagram ni Isibo TV Radio, hanyuma kuri YouTube Isibo TV and Radio official. Aho ngaho niho mushobora kuzabona iki kiganiro tuzagishyiraho kugira ngo mucyumve abatabashije kugikurikira. Hanyuma tubabwira ko abatumirwa twari dufite Linda Montez ndetse na Rome, ikiganiro cyabo tuzagikora kuwa gatandatu, tuzabamenyesha mu gihe kiri imbere kubera ko hari abagize imbogamizi zituma abataza. Rero nshimire Chopa wadufotoye amafoto muri buze kubona kuri social media za Isibo, ndetse nshimira na Bishop waruhari kuwanga bw'ibyuma kugira ngo ikiganiro kibagereho kuri gatanu hanyuma mushaka kwamamaza muri kiganiro wahamagara kuri 0788255571.